kurenza haki ya Mungu. Abapfiriyemo se? Kandi ubu ngo nyine kwibona. Akuno byabura na shoferi yayirukanse. Yebo yarimo tunye kwana, harimo twana. Ya Mungu. Yes, of course, ni souvenir TV show nkuko mubizi cano nayo ni ya indi ni TV show rero nkuko muri kwibona aha duherereye ni hano muri Kigali nkuko mubibona muri kubona ko habaye impanuka ikomeye cyane aho Equasteri zimwe zimenyerewe gutwara abana b'abanyeshuri yari itwaye abana ibavanye ku ishuri uyu mugoroba rero bakaba bamaze bakora impanuka bigaragara cyane ko iyi modoka ya shoferi igakubita ipoto ipoto rino iba rifite insinga ku muhanda maze imodoka ikaza guhita ibenyuka muri kamera zanyu aho rero muri bibona byari mu masaha rwose ya nimugoroba ubwo abana bavaga ku ishuri bivuga ko wari watwaye rwose yaje kurangara aho gatoya bigatuma imodoka igenda igakubita yari itwaye abana bivugwa ko abana bamwe baba bamaze no kubashyira ubuzima mu gihe abandi nabo batwawe ku ishuri kugira ngo babe bakwitabwaho n'abaganga byabura na shoferi yayirukanse ubuzima bwabo babugarura muri babaje ni muri babaje cyane cyane ko n'abantu baje kubatera ubwoba rwose yabateye ubwoba abantu bose babahahiraga rwose banabumiwe ababyeyi bifata ku munwa wasangaga rwose bababaye cyane gusa nanone ariko tunabwira ababyeyi cyangwa se inshuti abavandimwe babo kuba baburiyemo ababo kwihangana kandi baba bamaze kwitaba imana nubwo tutaramenya umubare ungana niyo mpamvu ngo gukurikirana ibyavuye wenda mu mwibarura cyangwa se mu kuba babaruye wenda baba basuzuma murabona rwose hariya yise amaraso menshi byumvikane ko n'abari barimo abasigaye wenda batitabye imana nabo bashobora kuba abapfiriyemo se cyane sinzi uko turi buvuge kubera ko iminsi mike n'ubundi muri uyu muhanda cyane kandi nanone uretse na hamwe muri Kigali hari kubera impanuka zitandukanye kandi nyinshi ubwo tukaba tugisaba n'ababishinzwe kugira ngo bagenzure barebe ese aba batwara ibinyabiziga bazwi nk'abashoferi ese mbere yuko batwara ibinyabiziga bakabanza nta kiyobyabwenge cyangwa ibisindisha baba banyoye kuko bivugwa ko myinshi bibera mu muhanda giterwa n'ibiyobyabwenge bisindisha yego rero ni inkuru ibaraje cyane kandi dusaba ababishinzwe ko baza kwikurikirana mu gihe naho abana bari barimo kwishyura amazi akabwaho neza kandi kubera imana tuzi ko bisi potomani kurenza haki ya Mungu ni imodoka ngo yaje guhura abapfiriyemo shoferi ko biri kuzuzamura na shoferi yayirukanse uko byagenze urabona ko imodoka yaje cyane kuba bivugwa ko ari indi yari iri guturuka imbere ino shoferi kuko yari yabuze shoferi aza kuhitamo kwikwika poto niko rero kugenda bihita bigwamo hasi urabona ko amapine y'imbere yamanutsemo hasi n'igice cy'imbere cyaguyemo hasi n'ibyo igisigaye cy'inyuma muri kubibona nako muri kubibona byose abapfiriyemo se nta kintu byabura na shoferi yayirukanse byose muri kubona uko byagenze aho mubibona na bamwe muri basi cyabiteye bazi kureba uko byagenze baza no kureba ko nta baba bagifite umwuka kugira ngo babe baborohera cyangwa se babe baborohera ubutabazi bw'ibanze hari harimo abamama rwose basabwaga bifashe ku mama wasabwaga bafite agahinda bisi potomani cyane ko wahariye guhinduka rwose ukabona ko agahinda ari kose abapfiriyemo kandi ubu byabura na shoferi yayirukanse yabaye mu gihe rwose amasaha ya hake kubera ko rimwe n'imwe ko hari undi mpanuka ziba nijoro ariko iyi ngiyi rwose yabaye amasaha yari akiri hafi aho rero kuva mu ishoferi turaza kuba turi kubona
yaje kuva kwa muganga
yarenze haki ya Mungu abapfiriyemo se kandi urugo ni nyiri kwibura byabura na shoferi yayirukanse yebo yarimo tunye kwana harimo twana ya Mungu Wisi Potomani Kerenza haki ya Mungu Hawa pili ya mwasa Hakuna mjaabura na shoferi ya hiru kansa Hebo ya remote nye kwa na Remote kwa na ya Mungu Wisi Potomani Kerenza haki ya Mungu Hawa pili ya mwasa Hakuna mjaabura na shoferi ya hiru kansa Hebo ya remote nye kwa na Remote kwa na ya Mungu Wisi Potomani Kerenza haki ya Mungu Hawa pili ya mwasa Hakuna mjaabura na shoferi ya hiru kansa Hebo ya remote nye kwa na Remote kwa na ya Mungu Wisi Potomani Kerenza haki ya Mungu Hawa pili ya mwasa Hakuna mjaabura na shoferi ya hiru kansa Hebo ya remote nye kwa na Remote kwa na ya Mungu Wisi Potomani Kerenza haki ya Mungu Hawa pili ya mwasa Hakuna mjaabura na shoferi ya hiru kansa Hebo ya remote nye kwa na Remote kwa na ya Mungu Wisi Potomani Kerenza haki ya Mungu Hawa pili ya mwasa Hakuna mjaabura na shoferi ya hiru kansa Hebo ya remote nye kwa na Remote kwa na ya Mungu Wisi Potomani Kerenza haki ya Mungu Hawa pili ya mwasa Hakuna mjaabura na shoferi ya hiru kansa Hebo ya remote nye kwa na Remote kwa na ya Mungu Wisi Potomani Kerenza haki ya Mungu Hawa pili ya mwasa Hakuna mjaabura na shoferi ya hiru kansa Hebo ya remote nye kwa na Remote kwa na ya Mungu Wisi Potomani Kerenza haki ya Mungu Hawa pili ya mwasa Hakuna mjaabura na shoferi ya hiru kansa Hebo ya remote nye kwa na Remote kwa na ya Mungu Wisi Potomani
kurenza haki ya Mungu. Abapfiriyemo se? Kandi urugo ni nyiri kwibura. Akunubya abura na shoferi ya yirukansa. Yebo yari mutunye kwana, ari mutwana. Mano.